Mariam Natabazi ni umugandakazi wabyaye impanga nyuma y'umwaka umwe akimara gushyingirwa. Yashatse afite imyaka 12 gusa y'amavuko. Yongeye kubyara impanga inshuro 5 zikurikiranya, abyara abandi bana 3 icyarimwe inshuro 4, yongeraho abandi bana 4 nabo yabyariye icyarimwe. Ku myaka 39 y'amavuko ararwana no kurera abana 38 afite wenyine, kuko umugabo bababyaranye amaze imyaka 3 amutaye. Ubu umuryango bamutuza utune twubakishijwe amatafari ya rukarakara dushaje, dusakaje amabati ya fibrosima. Batuye mu mudugudu uri mu birometero 50 mu majyaruguru y'umurwa mukuru wa Uganda, Kampala. Natabazi ati, nibyo rwose aba bana bose n'abanjye. Simbyicuza, ndabakunda kandi banteye ishema kuko ari abanjye. Nashyingiwe ndi umwana, ariko Imana yampaye umugisha. Nari mfite imyaka 12, ku myaka 13 mbyara imfura, none ubu mfite imyaka 38, ariko ni hafi kugira 39. Ati ubundi nari mfite abana 44, ariko bamwe Imana yarabisubije. Imibare y'abanki y'isi igaragaza ko uburumbuke bw'abagore bugenda bugabanuka. Impuzandengo y'imbyaro ku mugore n'abana 2.4. Muri Afurika niho usanga umuryango ugizwe n'abantu benshi. Uganda ni kimwe mu bihugu usanga bifite umuryango mugari kurusha ahandi kuri uyu mugabane, kuko ikigero cy'uburumbuke ari abana 5.6 ku mugore umwe. Cyakora ubwinshi bw'abana ba Natabazi bumugira umuntu wihariye. Nyuma yo kubyara impanga za mbere, umuganga yamubwiye ko afite intanga nyinshi mu buryo budasanzwe. Uyu muganga yamugiriye inama amubwira ko kuboneza imbyaro akoresheje ibinini byamuteza akaga maze yikomereza kubyara. Ubwo yari atwite bwa nyuma mu myaka 2 n'igice ishize, yagize utubazo tujyanye n'iyo nda. Bwari ubwa 6 atwite impanga. Amaze gupfusha abana 6 kandi uherutse gupfa yapfuye akivuka. Umugabo w'ubu yaramutaye, ariko n'ubundi yari asanzwe aturugo rwe hagashira igihe kirekire. Natabazi avuga ko izina ry'umugabo wari umuvumo ku muryango. Kubwo kumera nk'uwihebye, Natabazi nta kazi adakora. Atunganya imisatsi, akarimbisha akorerwa ibirori, akagurisha ibyuma yatoraguye hirya no hino, agakora inzoga zo mu bwoko bwa kanyanga, akanagurisha n'imiti y'ibyatsi. Cyakora amafaranga yose avana muri ibi ashirira mu kugura ibiribwa, imiti, imyambaro n'amafaranga y'ishuri by'abana. Ku bikuta hari amafoto ya bamwe mu bana be basoje amashuri, mu ijosi hatamirijwe ibimeze nka zahabu. Abana be 12 baryama ku tumatera duto ku bitanda bigiye bigerekeranye mu kazu gahomesheje ibyondo. Abandi bana bahurira kuri matera imwe, abasagutse bakaryama hasi ku butaka busa. Natabazi avuga ko akenera ibiro 25 bya kawunga ku munsi, kandi kuba barya amafi cyangwa inyama babitekereza gake gashoboka. Mu magambo yati, erega ibyo kurya sibyo bingora gusa, kuko nkiyo abana barwaye, kubishyurira amashuri n'ibindi by'ibanze naho uzi biba ari ihurizo. Gusa nkora uko nshoboye byose bigatungana. Icyifuzo cya Natabazi cyo kugira umuryango wagutse gifite imizi mu byago yanyuzemo, kuko nyina yamusize amaze iminsi 3 gusa avutse. Ati umugabo wamusiganye urwo ruhinja n'abandi bana 5. Nyuma se wa Natabazi yashatse undi mugore, rimwe asuka uburozi mu byo kurya yagaburiye bene nyina wa Natabazi bahita bapfa ko ari 5. Natabazi arusimbuka ryo kuko watarahari, yagiye gusura umuvandimwe. Ati icyo gihe nari mfite imyaka 7, nari muto pe, sinari nanasobanukiwe icyo urupfu ari cyo. Abandi bavandimwe nibo bambwiye uko byagenze. Abana be bakuru bita kuri barumuna babo, kandi buri wese ashobora guteka no gukora utundi turimo. Iwe mu rugo hari urubaho rweyetse ku gikuta ruriho urutonde rw'imirimo ijyanye no koza ibyombo no guteka, rugasozwa n'interuro igira iti, ku wa 6 twese turafatanya. Sande Timothy Akiki ni umuhungu wa Natabazi, aravuga ati, twumva tunezerewe, icyo mama dutegetse cyose turagikora, ni yari ugutekera barumuna bacu. Abakuru bakora imirimo yose iyo mama adahari. Aragenda tugasigara turera abana bato, tukanabaryamisha. Iyo atashye tumubwira uko abana biriwe. Natabazi afite umukobwa witwa Caroline Nandaula, waragira ati, nindangiza kwiga nzakorana umwete kugira ngo nishyurire barumuna banjye, kuko bigora mama kubabonera amafaranga y'ishuri. Natabazi yakuze yifuza kuzabyara abana 6 ngo yumve ko azi iby'icyuho cy'umuryango we wasenyutse. Ubu ikimuraje ishinga ni umunezero w'abana be. Ati nafashe inshingano z'abantu bakuru nkiri umwana, ntabwo nigeze nishima kuva navuka.